Mwiriwe neza abakurikiye umuyoboro wa UV hano kuri YouTube. Mbanje kubashimira kubw'urukundo mumaze iminsi mutugaragaza mukurikira ibiganiro byacu hano kuri YouTube. Ngira ngo nongere nkwibutse ko ubanza ugakora like, ukora na subscribe kuri channel yacu kugira ngo ukomeze gukurikirana ibiganiro nk'ibi ngibi bitandukanye. Uno munsi umuyoboro wa UV kuri YouTube wahitemo kubakorera uruhererekane rw'ibiganiro ruzababwira inzira umugore anyuramo kuva igihe ashakira kujya gutwita kugeza igihe abyaye. Uno munsi tuhera ku gice cya mbere cy'ikiganiro cyacu, aho tubabwira ibintu birindwi nk'uko uzi amategeko y'Imana cyangwa se amategeko arindwi ya Kiliziya ugomba gukurikiza niba uri umugore, niba ushaka kugira ngo ubashe kubyara vuba. Muri kumwe na Ufitine Major Aristide, umunyeshuri wimenyereza umwuga w'ubuganga. Mbere yuko dukomeza n'ibintu birindwi nababwiye umugore ushaka gutwita vuba agomba gukurikiza, ubundi wabanza ukibaza se kuki ubundi umugore akeneye gutwita vuba? Ubundi umubiri wacu ukuntu uteye ntago uri amarobo, ugenda ukura. Uko ugenda ukura niko ubushobozi rero bw'umugore bwo gushaka gutwita bugenda bugabanuka. Niyo mpamvu uri umugore yagakwiye gushaka gutwita mbere y'imyaka 35, kuko nyuma y'iyo myaka mbabwiye ubushobozi bwe bwo gushaka gutwita bugenda bugabanuka, cyangwa se yanatwita akaba yabyara umwana ufite ibibazo. Ubundi batubwira ko mu gihe cy'umwaka abagore bangana na 84% nibo bashobora kubyara iyo bakeneye gushaka gutwita. Naho mu gihe cy'imyaka 2 abagore bangana na 92% nibo birangira babyaye iyo bashaka gutwita. Bishatse kuvuga ko imyaka 2 irangira abagore bangana n'8% bashaka gutwita batarashoboye gutwita. Bishatse kuvuga ko ikibazo cy'ubugumba ari ikibazo kiba gikomeye cyane gikeneye kwitabwaho. Umugore rero ushaka kubyara vuba, ikintu cya mbere hano ugomba kubanza ukamenya niba ugira umunsi w'uburumbuke. Umunsi w'uburumbuke ni umunsi ukunda kuba ku munsi wa 14 iyo ugira imihango, iminsi 28, cyangwa se ukaba ku munsi wa 21 iyo ugira imihango, ku munsi wa 35. Ukuntu ubara uwo munsi w'uburumbuke, ufata umunsi wawe wa nyuma w'imihango ugakoramo iminsi 14. Bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umunsi w'uburumbuke wawe wageze harimo kugira imihango buri kwezi kandi ihoraho. Hakabaho no kugira ibimenyetso twita mu Cyongereza Molimina sign. Ibyo bimenyetso harimo kumva amabere arimo kurya, kumva ufite umutwe, hakabamo kumva ufite mood itari nziza urimo ugenda utavugana neza, hakabamo no kumva hari ukuntu ubushyuhe bwasa nk'ubwahindutse mu mubiri wawe. Ibyo bimenyetso iyo ubifite bikwereka ko umunsi wawe w'uburumbuke wegereje cyangwa wageze. Ikintu cya kabiri rero, umugore menya ukuntu umugabo wawe ahagaze, sibyo? Umenye koko niba afite intangangabo. Ikintu kikwereka ko umugabo afite intangangabo ni uko ugomba kubanza ukareba ko ubugabo bwe bukora neza. Ubugabo bukora neza ni ubugabo bumeze gute? Ni igihe umugabo abasha gushyukwa neza. Gushyukwa neza mu gihe umugabo ashyukwa igitsina cye kigahagarara neza kandi kikabasha kumara igihe imibonano mpuzabitsina ibashe kumara. Ikindi nanone ugomba kureba ko igitsina cye cyinjira mu gitsina cyawe neza kikageramo mo imbere, kandi cyanageramo yajya gusohora intangangabo ukamenya ko zageze mu gitsina cyawe. Iyo usanze rero bimwe mu byo nkubwiye umugabo wawe atabyuzuye, mufata akaboko rwose ntagucike, ujyane kwa muganga babasuzume barebe hari ikibazo giherereye. Gatatu rero, umugore ushaka gusama vuba, kora imibonano mpuzabitsina inshuro nyinshi zishoboka, sibyo? Nushaka ubikore buri munsi, nushaka ujye usiba umunsi umwe ubundi uhite ubikora, ariko ubikore kenshi gashoboka, kuko uko ukora imibonano mpuzabitsina kenshi gashoboka niko yongera amahirwe yo kuba wasama vuba. Ubundi bajya bakunda kuvuga ngo kenshi umunsi w'uburumbuke ukunda niho umuntu aba ashaka gukora mpuzabitsina cyangwa iminsi 5 mbere yaho n'inyuma 2 yaho, ariko njyewe sibyo nkugira inama nk'umuntu w'umuganga neza, sibyo? Iyo minsi uri unayibara, wowe ihatire gukora imibonano mpuzabitsina inshuro nyinshi zishoboka cyane. Uko uzabikora inshuro nyinshi zishoboka niko uziyongera amahirwe yo kuba wasama. Ikindi cya kane ugomba kwitaho umugore ushaka gusama vuba, fata ibiryo birimo intungamubiri zose, birimo ibyubaka umubiri, birimo ibitera imbaraga, birimo n'ibirinda indwara. Iyo ufashe ibyo bintu byose ndi kubabwira, bituma umubiri wawe ubasha gukora neza kandi n'ubushobozi bwo kuba wakwakira ikindi kiremwa cyo kuwukuramo ukiyongera. Kandi nanone waba utari kubifata neza mu gihe wasamye, bikaba byakongera ibyago by'uko inda yawe ishobora kuvamo. Icya gatanu, banza umenye uko ubuzima bwawe buhagaze. Umenye niba udafite indwara zishobora gutuma udashobora gusama vuba, cyangwa wanasama inda yawe ikaba yavamo. Zimwe mu ndwara zishobora gutuma udashobora gusama vuba harimo ibibyimba byo mu mutwe, ibyo twita pituitary tumors. Hakabamo ibibyimba biza kuri nyababyeyi twita amamiyome, cyangwa se ibibyimba bishobora kuza no ku igi ry'umugore. Hakabamo na infection zo mu gitsina. Ikindi nanone ntagomba kwibagirwa indwara y'umuvuduko w'amaraso cyangwa se indwara ya diyabete, kuko zikunda gutuma inda zivamo iyo wabashije gutwita. Rero iyo usanze ufite ibyo bibazo cyangwa se mbere y'uko ushaka gutwita, banza wegere muganga abanze agusuzume arebe ko ibyo bibazo ntabyo ufite. Icya gatandatu, ugomba kureka inzoga. Abantu banywa inzoga ariko ntimuze kuntera amabuye. Inzoga buriya rero ntabwo ari nziza ku mugore cyangwa se umuntu ushaka gutwita. Inzoga ishobora gutera ibibazo by'uko inda yawe ishaka kuvamo, cyangwa se umwana yanakura agakura afite ibice by'umubiri bidahaye cyangwa se bimeze nabi. Icya karindwi aricyo cya nyuma, ugomba kureka itabi. Buriya nta tabi nta nzoga, byose bitera ibibazo by'uko inda ishaka kuvamo, cyangwa se umwana akaba yakurana afite ibice by'umubiri bidahari cyangwa se bimeze nabi. Ikinyongezo utagomba kuva hano udakoze rero, banza ukore like, ukore na subscribe kuri channel yacu kugira ngo ukomeze gukurikirana amakuru nk'aya ngaya, kandi usangize n'abandi bagore iyi channel yacu kugira babashe kumenya amakuru nk'ayo ubonye. Ikindi, ntuzacikwe n'ikiganiro cya kabiri gikurikira kino kiganiro. Mwari kumwe na Ufitinama Jean Aristide, umunyeshuri wimenyereza umwuga w'ubuganga. Nawe utaha.